Plus Regis, bareke bavuge, si twe twiremye, iyaturemye ifite impamvu. Two Plus Record. Kuba twaravutse tutagira ababyeyi nicyo tuzira, kuba twaravutse aho konka ababyeyi tukonka niyo ntege dufite. Navutse nabi, nkura neza, kuze na buzima, aho nyuze misi yakunama. Dore igihe n'iki kirageze ngo icyabuze kiboneke. Nafashe isuka, nadukira imisozi n'ibishanga nkora. Ukuze wese arashaka ibiceri kuko ari byo bidutunze. Ukuze impano bisigaye ari ikibazo. N'ubundi ngo twapfuye mu bwonko, reka bakore. Arakurusha umubiri, arakurusha amafaranga, reka kuvuna nyuma arakugura. Nubwo ndi kagozi nkufashe twakwibohanya, nawe ujya umenyera, ayo umenyeye ndaturitsa. Sinaza kuza gusaba imbabazi, nzazisaba mama. Kuvuga ibyacu mutazi iyo twavuye n'amakosa. Mwemukira umuntu muzi ko atazabavumbura, yamara kubamenya mukisaza. Nta mwuga udakiza wawukoranye ubwenge. Kura amaboko mu mufuka, ukora ugabanya ikivure. Nyagasani ni uwo kubafasha nk'aho mwabaye abahemu. Amena. Aho uciye barakuvuga nk'aho uri ikinyamakuru. Bareke, ntibazatinda kubona ko bibeshye. Bazakuvuga kugeza ryari kuri umuhemu? Ntibizatinda gukunda, tuzawuranzira ngo unyuke kagozi urikoboke nkunyuke. Sinavukiye imiruha n'imvune z'iminsi urasabye. Kuvuga ibyacu mutazi iyo twavuye n'amakosa. Kuba naravutse gutyo nta ruhare nabigizemo, nicyo cyatuma umenyera bidakwiye kuko ndi umuntu nk'abandi. Ndacyazira icyo nazi. Kuba n'umwana ufite imyaka 7 uhekwa mu mugongo ni ikibazo. Ukuze wese arashaka ibiceri kuko ari byo bidutunze. Kuko impano bisigaye ari ikibazo. Plus, kuba twaravutse tutagira ababyeyi nicyo tuzira, kuba twaravutse aho konka ababyeyi tukonka niyo ntege dufite. Navutse nabi, nkura neza, kuze na buzima, aho nyuze misi yakunama. Dore igihe n'iki kirageze ngo icyabuze kiboneke. Kuba mfite Imana niyo ngiga indegera. Ukora ikintu gikunze kungaruka ukagarama, ushaka kuguruka nk'igisiga kandi nta mababa ugira. Urabona iby'isi bigenda n'amaguru, ugashaka kubigurukira, ukanywiza abanota yose atumiwe. Cica nacyo ukorera yawe, abandi bagendera mu kigare ngo kirahinda. Uranze naho urwango bikanga, ibikovu biranyishe, nimwebwe nkobokera. Niduteze gukira tuzahora turi abacakara banyu. Uba uri kumva iyi ngoma ntasize agatuza, abantu tumuha agasaro batuwe nimumureke, n'ubundi umugabo arimenya. Ninjiye umwanda mekenye isayo, nkora ibishoboka. Naraye amajoro nandika ibitabo biruzura, nkora umusego. Ibi by'ubusa mbura ubagira inama, bati nimukireke kigize nabi. Bari umwe nk'uko navutse ndi umwe. Nibyatinze kuraza, ubumva iyi ngoma hereruya. Imana niyo yakoze ibyaha, inzozi narotaga zibaho impamo. Nibwiraga ko birangiye, ariko nibwo bigitangira. Iyi mbabwira si story, mubyumve nk'ukuri. Turate umwanya wose dukora amahamba matabishaka, murashukwa n'ubuto. Kuba twaravutse tutagira ababyeyi nicyo tuzira, kuba twaravutse aho konka ababyeyi tukonka niyo ntege dufite. Navutse nabi, nkura neza, kuze na buzima, aho nyuze misi yakunama. Dore igihe n'iki kirageze ngo icyabuze kiboneke. Navukiye aho utazi, nkura aho utazi, wamenye ndi mukuru. Ukumva nasi ukomeze, rareka ayo mabwene nyakuru. Genda gake kuko umuvuduko uriho nutagukiza uzakwica, use nk'akavurivundi ijyaho wambara amakote y'inyonza. Kuba twaravutse tutagira ababyeyi nicyo tuzira, kuba twaravutse aho konka ababyeyi tukonka niyo ntege dufite. Navutse nabi, nkura neza, kuze na buzima, aho nyuze misi yakunama. Dore igihe n'iki kirageze ngo icyabuze kiboneke. Kuba twaravutse tutagira ababyeyi nicyo tuzira, kuba twaravutse aho konka ababyeyi tukonka niyo ntege dufite. Navutse nabi, nkura neza, kuze na buzima, aho nyuze misi yakunama. Dore igihe n'iki kirageze ngo icyabuze kiboneke. Two Plus Regis, welcome. Cyacyana. Yeah man. Yo yo. Two Plus Regis.